দিদি, ওই দিদি, দিদি, Ngwino nkubwire mwana. Ngwino nkubwire. Mpamagara shawe kara kageni. Icara nkubwire. Ni amahoro ra. Sha ndamu. Wowe urebye, reba nawe imbabarire umbwire. Iyi minsi uri kubona ibintu bimeze bite? Kana kigenda mwana. Reba wenda wowe ko uri ubasha gushaka hirya no hino, amafaranga urayabona? Amafaranga wabonye n'icyo urya. Ahubwo se reka nkubwire rero. Se ufite ikibazo cy'ubukene? Yego, nicyo mfite. Se wowe si ubibona? Reka nkubwire igitekerezo ndi gutekereza njye. Ariko sinzi niba cya ubyemera cyangwa se cyanarya. Mbwira wowe mwana, mbwira, nta kibazo. Reka nkubwire. Sibyo? Kugira ngo uyu munsi turye. Bogisa yawe ntabwo ikiri nzima ngo tuyigurishe turye. Inyi? Bogisa. Ngahanyumvira no kuri kw'Imana. Ubu Nge- wowe koko wanatekereza ikintu wakura amafaranga mwana na bogisa mwana? Aha ngaha noneho byihorera. Iyanjye ejo bundi navuye kuyitereshamo ikirema. Ubwo rero nawe bubitekereza. Mwana, reka dushakire ahandi. Aha rero ngaho mbwira. Ntako bya se didi ko ejo bundi kuwa gatatu wambwiye hari igitekerezo wari ugiye kumbwira ngo uburyo umuntu yabonamo amafaranga ngo mu buryo ngo bwo ntabara kugira ute, ako wambwiye ngo iki mama? Ryari? Kuwa gatatu wara. Cya gitekerezo nasanze ari ububwa bupfuye bw'ububwa kwiba. Si uri kuvuga ikintu cyari cyo gutubura. Nasanze leta y'ikigero yaguhaye nyoko. Ngaho. Eh. Noneho turazerekeza. Akaraka byarapfuye mwana, bireba ibyo gutubura ubwo wowe utekereza. Ubu ibitekerezo biragushiranye, ari wowe nari niringiye. Ubwo nta nama wangira ngo dushake uburyo tubona amafaranga? Ntabwo njye ibitekerezo byapfa kunshirana, sigaza igitekerezo iki kimwe. Ngaho ubundi ni wowe wanjye. Iki kimwe. Ngaho. Ariko nucyanga ifi amahirwe aba aduciye mu myanya y'intoki. Yego, nacyo kimeze nk'icy'ubutubuzi, ariko ntabwo ari kimwe n'uko wajya gutuburira abantu. Kigiye cyerekeranye n'ibintu byo gushinga idini. Ugashinga idini, abantu bakazajya baza gutura, ayo mafaranga akaba ariyo turya. Cyakorara. Ese ntabwo ubyumva? Mbese ntabwo ujya ubona mu nsengero ko hakunda abantu batura kure baza barirema kugukorera? Ndabibona nyine biriya, ariko si ubwo twabikora mu buhe buryo? Urumva baza gusenga tukabigisha. Oya, reka none umubwire, ntega amatwi wumve ukuntu igitekerezo cyanjye ari inyamibwa. Wowe ngiye kuzajya tugiye guhita dushyiraho akantu kameze nk'itangazo, tutenge itangazo tuvuga ngo dufite umuvugabutumwa uzava hanze uje kubwiriza ijambo ry'Imana utavuga n'ikinyarwanda. Noneho wowe uzajya uvuga mu gifefeko, noneho ngewe nsemure mu kinyarwanda, kandi turi abanyarwanda bamwe. Uzi ko ibyo bintu ntangiye kubyumva. Hey. Ibyo bintu ntangiye kubyumva. Yego nyine. Ahubwo Hey. iryo dini tugiye gushinga rizitwa ngo iki? Bazavuga ko bagiye gusenga kwande? Mbwira. Uretse Apotere Didiye. Apotere Didiye se yaba ari izina Apotere Apotere Didiye, hey. Yaba ari izina rya mupasiteri, ariko ntabwo yaba ari Ni izina ry'idini, ni Apotere Didiye, cyangwa ntabwo bazabitindaho, bazaryohera iyo. Ariko nta nubwo bana abaturage b'inako nanjye mbamenyereye, nta nubwo banabitindaho, wa mugani bazaza. Akabyabaye ubwo ngubwo. Ahubwo reka nkwereke. Ehe. Ubu se si cyo gihe ngo dushake abayoboke ahubwo? Ahubwo ugiye guca caha tumere nk'abatahiriza umugozi umwe. Oya, turabazana. Ubwo rero. Ubwo rero ugiye guca ca hano. Oya, turabazana noneho. Ni ukuvuga ngo uragenda uvuga uti: "Baturage bo mu mudugudu," nawe umudugudu wacu urawuzi mbese, ni ngo ubundi ni umuntu mukuru, ni ngombwa ko bamubwiriza se? Ntacyo. Oya, nanjye ndareba ba bana b'urungano bose ndabazana. Aya ntabwo, aya ntabwo ari Kandi amategeko. burya n'umwana iyo agiye gusenga, uzareba ababyeyi ntabwo bambarira akandagira bashyira mu giseke. Amafaranga, reka tugende. Ariko se reka tugende, ariko. Aka tugende ubwo. Wowe. Tuzahurira aha ngaha ariko tuzabikurikirana. Oya, nta kibazo, tuzakora neza se. Oya, ntacyo. Ariko se buriya yazina uhisemo niryo rya nyaryo? Nanjye uryohewe po ndetse wagira tubwite Apotre Olivier, Apotre Didier, wowe uzajya Ese ubu waretse nkazabayobora? Aya ntabwo urwo rusatsi wowe. Oya, nanone ntabwo, ariko sha mwana. Oya, ntacyo, nimpamagaye aro. Reka tugende. Ari akantu nari ndimo sawa. Noneho ugiye guca hano utanga itangazo uti: "Itangazo, itangazo." Hasi tuzu hanze hano. Natwe ahubwo mwana, ibintu uri kumbwira urashaka uwo wabitangiye neza, none ugeze hagati urashaka kubyica. Ahubwo umva nkubwire, mbese muri karitsiye ntubizi ko abana ntibahari tubararike baraza, tubararike baraza. Aho bigeze si n'amafaranga gusa turi bwakire, ntiwabona n'akadegede tubaho hagati. Baza kugatura, si ibintu byumvikana se? Aho umva nkubwira, ahubwo abana batura udupapayi, abana batura amacyayicyayi. Aha nawe ntiwakwiye. Amena, uri kubivuga nkumva irangi rirangi kigali sawa sawa, cyangwa irangi hano cyangwa Icyo gihe noneho ngo Yego ye. Sawa. Sawa. Sawa, ndaje kugurisha gusohora. Komera muvandimwe, komera. Komera cyane. Aha nahise ko ndeba uri guturuka ruguru iri. Yego nyine, nanjye hari umuntu nangiye kureba hariya hepfo hari. Yego, ndabyumva ko uri kuvuga menshi. None harya buriya ujya ukunda ibintu bijyanye no gusenga? Gusenga ndabikunda cyane. Rero nta kindi mbikubarije, nagira ngo nkurarike hepfo aha dusigaye dufite urusengero, ibintu birashyushye, amateraniro arajya mbere. Hepfo hariya nyine. Dore ni hepfo hariya, uzaza wowe n'ejo amateraniro azaba. Noneho ni ukuvuga ngo ubwo nawe urabyumva, ntabwo ari ukuzira mu nzu y'Imana se subiza uko bajyana ituro. Mu nzu y'Imana no gutura nyine. Eh, Mba mbizi nanjye naho nsanzwe nirangira nyine. Ndabyumva aho usanzwe unaterana. Noneho ni ukuvuga ngo ubwo urabwira na bagenzi bawe ubararike muze dukore umurimo w'Imana, subize se ubundi. Udakora Imana se wabaho gute? Dukwiye gukorera Imana. Ubwo ni ukuvuga ngo gahunda ni iyo, ni mu gitondo, ushatse wakomeza. Murakoze ariko. Imana ibahe umugisha Oya, nta rwose. kibazo, nubwire n'abandi baze, dore nuko. Itangazo, itangazo! Abaturage bo mu mudugudu wa Nyarutarama mwongeye kwirirwaho. Uyu ni wa mwanya mwiza kubagezaho ibyiza twabazaniye. Turabamenyesha yuko ejo tuzaza gusenga hariya kwa Nuza, hirya yo kwa Nuza, hino yo kwa Nuza, kwa Nuza hashize, mukaza muzanye ituro, amafaranga. Murabimenyeshwa yuko nyine ibyo twababwiraga, muze muzaze muza mugusenga, musenge Imana, murasenga Imana. Tubafite n'umutumirwa weza bavuye hanze utavuga Ikinyarwanda, asengera abarwayi bagakira, abadafite amaturo, abadafite udufaranga muraza tube. Ibite byanyu sha, muze kugira ute? Ntabwo iteka tangazo mwayumvishe. Niba Imana ibaha umugisha, we niba baye amaturo se, nawe wanyu babaye ituro. Igitangaza. Okay, noneho ni byiza, mugende mwicara. Hawa. Ishema. Ni igitangaza, ni igitangaza, jye munyabyaha nahawe agakiza. Ni igitangaza, ni igitangaza, kuko nahawe agakiza k'urugo. Ni igitangaza, ni igitangaza, jye munyabyaha nahawe agakiza. Sinzibagirwa igihe nakizwaga, ubwo Yesu yinjiraga muri jye, none mu mutima wanjye wuzuye Amahoro y'Imana abane nawe. Nishimishimira Umukiza wanjye. Ni igitangaza, ni igitangaza, kuko nahawe agakiza. Imana ibaha umugisha mufite amakuru. Ni igitangaza, ni igitangaza. Ba Kristo si ubu barangiye ra. Niba ari ibingibi n'ubundi twapanze ndayabonye, rasi nagendamo 1000 cyangwa se senyisa saba ari ayo ngayo. Reka nkinge nangire amateraniro yanjye vuba. Haleluya, haleluya, amena. Bwoko bw'Imana, buriya mugenzi wawe tuwagiriye ubuntu kuba wageze aha mu nzu y'Imana. Amena. Kongere haleluya hatatuya. Oh, Yesu ashimwe, ni ukuri. Rero nk'uko mubizi, nk'uko mumaze iminsi mubyumva ku matangazo, ahangaha twaje gusenga Imana yo mu ijuru. Twese dufite ibibazo. Twaje rero ngo Imana turebe ko yagira uko itugenza, ibibazo ufite wikemure. Yego, ingo ababyeyi bacu iduha ubushobozi, izaturihira amashuri twige, sibyo? Haleluya. Buri wese si bamuhaye ituro se? Buriya ituro niryo rya mbere, ituro niryo rya mbere buriya. Reka rero mbere yuko dutangira, ahangaha dufite n'umushyitsi wavuye hanze utavuga Ikinyarwanda. Mu kanya arabahageze, mu kanya mpamagaye yambwira ko ari mu nzira, moto ngo yateze bwa mbere ngo yapfumutse ipine ry'inyuma, none ategereje indi iza kumudepana. Ubwo mu kanya arabahageze, sibyo? Haleluya. Ariko reka tubanze dusenge rero Imana yacu, kugira ngo nitumara gusenga turabona umuririmbyi dushyiraho turirimbe. Haleluya. Mana yo mu ijuru ushobora byose, uri umukozi w'umuhanga Mana, uri Imana ishobora byose, uravuga bikaba, Data wategeka bigakomera. Iri teraniro Mana, uru rusengero, iri tora, ni ukuri Imana urashoboye. Ni mu izina rya Yesu mbigusabye, mu izina rya Yesu, amen. Sibyo? Turirimbe umuririmbyi w'inoze. 122 umurongo 100. Oya, azabaza, Yesu azabazana abari kure bose, Yesu azabazana uwo mwami. Azabazana, Yesu azabazana n'abari kure bose, Yesu azabazana. Ewe, azabazana, Yesu azabazana abari kure bose, Yesu azabazana uwo mwami. Azabazana, Yesu azabazana n'abari kure bose, Yesu azabazana. Nzabatuburira mu Azabazana, Yesu azabazana Amashyi. n'abari kure bose. Haleluya. Utafashijwe ariko kundi wanyu babaye ituro bo mu kanya nibwo wa muntu amamagaye ambwira ko agenda kuhagera. Yego, icyo gipangu cy'umutuku gifite porota y'umutuku, nawe moto ni gusiga ngo reka nze mwuzane, reka njye kuzana wa muvugabutumwa, ndaje. Yiga mu ngo na Uganda. Nabonye wa muvugabutumwa mushima Imana kuko ahageze. Icyubahiro ni icy'Imana. Icyubahiro ni icy'Imana yonyine gusa. Icyubahiro ni icy'Imana yonyine gusa. Dore niba muvugabutumwa ejo bundi nababwiraga. Uyu ni wa muvugabutumwa nababwiraga, ahageze mu mwanya. Yego nyine twakira, ariko ntarebi, ariko nyine mu kanya nawe ngiye kumuha ijambo Imana yamushyize ku mutima, azatubwira, sibyo? Reka nze tumwakire mu kanya nka nyuma y'iminota 2, ariko nanjye hari icyo nshaka kubasomera, nubwo natanze ariko ndaforeranya, rivuga ngo mugenzi wawe nagukubita urushyi mu musaya w'ibumoso, ujye uhindura kubite no mu iburyo. Haleluya! Hayi hayi. Arababwiye ngo mumeze mute, ngo murasa neza, ngo arabishimiye. Hayi nawe. Natwe twamwishimiye. Ari kubabwira ngo mumeze neza. Yego. No baturukisi n'abantu babona iyo barangize muri no rurosenye, kuvuga ngo bano bantu nibo basengera muri uru rusengero. Uyibone. Nabanze kurore ntabiyemishi muri kunabo ari nanabazabe amori abayibye amori aboboga inama nimweshe. Ngo yabishimiye, ngo ari kubona muri abana beza, ngo murasa neza, murakeye, ntarebe. Yaleluya. Haleluya. Yaleluya. Haleluya. Urangiye ngo yaleluya. Ngo muvugire ngo haleluya. Haleluya. Ay, wenge twani yeviri osaguyoni. Ngo amazina ye yitwa ngo Rivelio gusa. Tseturuna ndi kubarabwiye ngo na tserutu mu kigo cya Yazambi. Ngo arimo kubabwira ngo aturutse mu gihugu cya Zambia. Je na mugendemu na ngo yaje mu ndege. Na zege mu ndarwa neisa. Ngo yageze mu Rwanda saa 4. Je na rero kuri tomo. Ngo yaje kuri moto. Rangi igobya irakamupfu igira ibyago ngo irapfumuka ipine. Ako rinda mashi inama ko zege na noha arohoma. Ngo ariko arashima Imana ko yageze aha ngaha amahoro. Ko zege noha amaroho. Ngo arashima Imana ko yageze aha ngaha amahoro, mutere haleluya. Cyo birore. Bityo rero tuzegeye muri ya wanya mwazamwi wumvaku. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kumva cyo ije na kubarabwi muri cyama undiyo. Icyo yaje kubabwira muri make ubundi. Tuyegi ku maso imboja ry'inama. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Turaringasa muri ribuza. Turarisanga muri Zaburi. Umungoro wa rembe igice gihoca cya rembe. Umurongo wa mbere igice cyawo cya mbere. Tumeso ngo tusome. Haragavutiha. Haravuga ati Serebutoga serebutoga. Yego. Muri ribuza muri ribuza. Muri Zaburi. Muri Zaburi wa mbere, Zaburi igice cya mbere umurongo waho wa mbere. Ribuza. Zaburi aravuze ngo mwe mwihanganye gato. Please please. Mwe mwihanganye gato ya. Zaburi wa mbere. Aha, araziko umuziko w'inama. Ngo ndakoze umukozi w'Imana ngo ndahamugejeje. Keo tumeso. Okay, ngo dusome. Haragavutiha. Haravuga ngo harwayi umuntu utazarikiku imimbiga y'abiba. Ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Narera hagamura nziza abahabyanya. Ngo nahagarare mu nzira mbi z'abanyabyaha. Niyeneraca n'abanyibako. Yicaranye n'abakobanyi. Abwohu amakotege y'Uwikate yo niramishi. Gahunga amategeko y'Uwiteka akaba ariyo yishimira. Aname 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 aname. Aname. Name aname aname. Aname aname. Amen amen. Haleluya haleluya. Haleluya haleluya. Ubwo rore kobwo bw'inama. Ubwo rero bwoko bw'Imana. Tuzegeye muri kanya kazake ko kuratu. Ngo tugeze muri ka kanya keza ko gutura ituro ry'ishimwe. Twanyeza. Ngo twazanye. Anaba twayeho n'abayibye. Abana twahawe n'ababizeye. Buri sewe cyo yatefi. Buri Icyo afite. Akineza akira kimukira. Akizane. Yareruha. Haleluya. Tuyaje kurapa. Tugiye gutura. Buri sewe nireze ko abyiyemeshe. Buri wese nizere ko abyishimiye. Amen. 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 Iyo tuzajya muri kanyaka rero zake nagorangi nzigiye mugewa. Tugeze muri ka kanya keza, nagira ngo mugenzi wanjye aneza cyo ikura ritumo azane icyo guturiramo. Amen. Naka aneza niniki kandi nzane kinini. Yego. Araze ko ndakoze yanyeza agakese ko kuri ritumo. Nazanye agaseke ko guturiramo. Mvandu nandi iki kireuta. Ndumva nta kindi gitahiwe. Cyo nihegi ngo ture tumweshe. Nicyo gihe ngo duture ituro ry'ishimwe ryacu. Tuyagikubare mu kibota cy'imboniri. Tugiye kureba mu gitabo cy'indirimbo. Tumberiri imborindi yegi kuturashimukamwo. Ngo turirimbe indirimbo igiye kudushyira mu mwuka. Nta n'umuntu wabazi imborindi nzanzimo ari kumushafa. Nta muntu wabuze indirimbo nziza iri kumufasha. Ngo tuyiremuza ndibuture ngeta irota umwe curya ry'imweshi. Tuyizamure ubundi tuyitange ituro ryacu ry'ishimwe. Twaririmba ariko indirimbo ya 88 mu gushimisha Imana. Araze koneke. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Anami. Amena. Amina. Amena. Mube muretse gatoya, ndi kubwira umukozi w'Imana utuntu ari kumbaza atumva. Ni ndayi igafungo yanyereshu yaye ihabya amatu yandamye yayenda mvanusu yazanyame ko zemfugaramba. Mvanusu yazanyame garamba ngo njye mungasikate cyo nazamura nabo. Yes. Yareruha yareruha. Haleluya. Yareruha. Haleluya. Amen. Tugire mu Azamura indirimbo tutambukana ituro ryacu dushyira mwahangaha. Imana ikomeze ibahe umugisha, duhere hariya tuza. Mvanusu yazanyeme ngo mungesikate cyo nanza munarabu. Dushiramo dukomeza dushyiramo dushyiramo. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha nawe. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha. Amaturane gode. Yego, Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha, murakoze. Ubwo rero iteraniro ryacu turisoreje aha ngaha. Muzabwo naho amateraniro ataha. Imana ibahe umugisha. Ciao. Yareruha. Inama.